Buriya rero sha, ibyago ntabwo ariko jya uteka undi burya nk'ingona mwa. Ibyago ni ugupfa utamenye gusoma kahobe kandi wari mwarimu turi ikigo Muturi cy'amashuri. Ikigo mwa. Ugasanga n'iwanyu ntako batagize ngo bakubonere ibisabwa. Bagerageje mwana. Wowe ubwawe ukananirana ngo ugiye za Kigali. Iki nangiye kukubaza abana b'abatwarimu. Okay. Niwe. Ndetse maze numva ko ajwi ni umufata. Ahehe, uzi ukuntu yitaba? Aritaba. Allo, ni ukuvuga ngo mugeze bugufi, nimutebuke turiyo, mutebuke turimo. Yewe, ngo baraye. Bageze mwa. Ngo bageze bugufi. Ese hari amazi we? Kaze nguruke nshiture utuzi kugira ngo twebwe duke tujye online, nawe usigaye utegura nyine ahantu ho kubakira ntari. Urabona. Ibitipe biranegura mama. Abatipe urabazi nawe? Se wose uko biri? Njye Warangije ubivuyemo? Byihoreye, nabisoje. Nabifunze neza ahubwo. Okay, byanabaye reba hano turebe nibyo ngibyo. Sha, mpaye shampusha. Sembaruru bagiye kuzana amazi yahizeyo. Si umutipe koko yagiye muti wanyerezaga. Aho fasha sha. Nuko Isa umva, simbuka uzane isabune n'umukubyo, noneho dushaka ukuntu tujya online, hano hasange turi online. Risheri we, uri mu biki kutaza? Njye nabisoje, ariko ibintu urimo njye ntabyo nzi. Se ibindi simbona wabitunganyije? Nari nyirwana n'imisatsi yari yananiye. Nuko njye reba hano. Umva, nyine. Ubu se sha, noneho bari abatoto turabicaza hehe? Bano bana, oya, icyicaro hari ariko. Turabahagurukira. Turabahagurukira twebwe twicare no hasi nta. Ariko udafite arya nk'umurwayi twajya. Twanabitambika tukajyaho twese. Ubundi se ndabona byabangamye. Turahaguruka. Turabahagurukira, nta bintu byanda nuko ngo. Oya, nuko ahubwo se bagezeyo? Bari bugufi, bari bugufi. Numva mfite n'ubwoba bwo kujya muri geto z'abahungu. Ufite ubwoba ariko warasaze. Yakari. Ufite ubwoba bw'iki? Ubwoba mani no kwicaga muri geto baragiye. Ni kuri muryango ariko. Kubera tubwira umuryango wa kabiri. Komanga. Aho si wowe, baraje. Karibu, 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 karibu muri. Sitari. Oh! Ukomere cyane. Karibu, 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 karibu. Twari twahayobewe. Amakuru? Ni meza. Nuko sha Imana, ndabona izina ry'Imana umaze. Mutambuke. Gukoresha amabido. Oya, nta kibazo, nta kibazo, harasa neza, harasa neza, harateguye. Ntabwo se muzeba wicaye tube tugize. Katubaze tujye, katubaze tubazimanire, tubazimanire. Katubazimanire, tubazimanire di. Simwambwiye ngo akaje ngo niko mwikundira se? Ni akaji. Ni akaje. Oya, natwe dufite ibyo twifashisha, nta kibazo. Natwe turaba turi kugira nimwakire, nimwakire utuji. Njye ntabwo ngushishije. Ese urabona? Oya, urabona nera. Mwese njye mfite igisheke bamfasha. Ntabwo nywa ji iyi nese hano hari Iyi abana. bayita sana juice. Sana juice ni iy'abana, reka reka, ajyanye byawe, reka shwi. Umvaze. Ampo. Mwana wagiye. Yawe havuga inoti. Umwana gutkubeza inoti. Reka, ndahiye mwana. Iriya bayita Niteguye. Iriya bayita ibase. Reka namwe muha mwakabije, aka kaji ni ak'abana reka. Sinese mwatubwiye ko munywa utuji. Utuji tutu ngutu. Iyi bayita sana Reka juice. reka, tunywa twa Novida, twa Mirinda, gusa aka kantu. Ariko naho turagerageza. Ese ngiyi ko ariyo jinzi. Ibyo mupfa kugurana ka Panache. Tutiyemeye. Kabahese ndakazi. Tutaniyemeye, ariko izi nizo zijyanye n'ubushobozi bwacu. Uje njye ntabwo nakwirara nkwereka uko neza ko ndi kure. Ewe, nabonye wapfuye ariko si ubundi mbega ke mbega abahungu. Ntacyo naba gifite, yumiwe. Ndi mu kazi. Uwo ni igitego ikibazumba. Arankoza uriya mubebe, aragukoza, ariko nta bintu byahatari bana. Ariko natwe nyine, natwe ntabwo dukaze bo. Rata humiriza nkwereke, humiriza, haguruka. Ubu bagiye kuza mu kigage we. Mbere noneho. Oya, nturebe, uretse kureba, uretse kureba. Kigage we. Oya, ntabwo. Ariko se ubundi umwari mwiza wamuzimanira ibigage? Nturebe, ureba noneho. Yeee, amata. Watangiye. Ubundi amata niyo, ubundi amata niyo bagomba kwakiriza umwari. Undi mwari ntabwo amwakiriza amayoga, amata n'akaji nyine. Muri kuduteza abantu. Oya. Ni njyewe nyine ndaho ndasa. Oya, erega mwana, buriya umuntu aba agira ngo anarebe yuko ahantu urukundo rushingiye. Urabona intebe ntabwo yari ibuze n'icyo kwiyakiriza, ariko umuntu aba agira ngo arebe aho urukundo rwanyu ruba rushingiye tu. Burasa mwatekereje gute kutwicaza ku njerekani? Shawura abakire we eh. Oya, tuba tugira ngo turebe aho muhagaze. Umva, reka nzamubwire ko burya aba bantu batubeshyaga bafite. Gira vuba vuba, nta bintu. Kamfata agafoto mwereke. Rahita aza, ndabizi kagiye. None se, noneho se ni uku bateguye? Reka reka reka, ntibibaho, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Reka njye mbabwire ko ntarinjiye, mbabwire ko ntarinjiye nubwo nivumbuye, ariko. Sha, nanjye reka njye kureba aho ntura agahinda, ndabona ibyishimo byanyu ntabyivanamo, reka mbe maragura mu. Anje ko ndi kumuhamagara ntanyitabe, byagenze bite se? Ni amahoro? Mba. Nsubire. Karibu, karibu. Ni mwebwe mugarutse mbese? Ntabwo se mwari mwagiye? Ni mwe mwicaye hariya, ntacyo, ni mwe mwicaye hariya. Nari nagize ngo mwasimbutse, ariko musanze nyine tugiye ku meza. Reka mbahe ku mazi mukarabe. Erega ntabwo nari nagiye. Mbese nari gusiga uwo twazanye? Nari murindire hariya hirya, ariko ndabaye nti reka njye kureba uwo twari turi kumwe. Ubwo buriya wari uri hano. Ariko noneho ndumiwe. Ese mwe mwateguye gutya? Oya, ni abandi. Reka tube dukaraba, ntacyo. Erega rashe bano bantu bazi gutegura, bantunguye nanjye. Reka dukarabe. Ese mwanze mumbwire, ese ubu nese kare kose ubundi kubera iki mwabanje kutujijisha? Ibintu byose birategurwa, mwana. Ewe, reka nkarabe, reka nkarabe ariko. Karaba. Ah, mbega amazi akonje! Niyo meza, aya niyo meza. Ah, we. Niyo meza. None se. Mushyitsi, tumenera utu tuzi hariya hirya, uhita uza duhite tugiye. Ariko Mana yanjye! Oya, ngo ni mu nyumvire ko ngiye no kumena amazi. Tumena hariya hirya, uze duhite dutunganye none. Fasha. Reka ne kubasuzugura. Simbuka ututumenera hirya, ubundi reka nta mwari w'umushyitsi. Yenda sha. Ariko se buriya wari uri hano sha? Wari uzi yuko nta.